Gute bundi mwebwe munzibisha mu rugo rwanjye? Wowe bavugirije rimwe hanze, nawe kabana umukurikira hariya. Ubwiye turaje kukugira inama. Mungiriye inama mu rugo rwanjye. Umva we mugabo, umva nyine tukugira inama. Banza wumve inama, banza wumve inama. Okay. Banza wumve inama. Nta kibazo, agacuma. Bite kumbe? Amakuru? Iminsi myinshi pe. Kuri twese. Hey, uvuye he? Sha, nari mvuye hano haruguru nyine, nari nje kukureba. Eh, wabonye ikigo? Yego, narakibonye. Sha nyine nanjye nari ngiye hano imbere. Sha, wasanze se bimeze bite? Sha, nasanze nta kibazo pe. Eh. Eh, ariko hari n'umutipe nakunze. Ego ko bana. Eh, aka kanya se? Yego sha. Ko byihuse? Oya, nta bintu birenze ariko. Ubwo nyine buri muntu agira uko atwara ibintu bye. Cyane rwose. Ubwo ni uko. Nk'uko nabanje kubabwira, ntera ni akajambo kagaragira izina, kakisanisha naryo, kakerekana imiterere n'imimerere y'iryo jambo kagaragiye. Tukimara kwiga ntera, ndabona mu ishuri harimo ikibazo. Ngiye kubasigira imyitozo, hanyuma Wilson na Debora munsange hano muri staff mbabwire. Urakora imyitozo ku paje 139. Nyine ni byiza kuba muje hano, ariko hano tugira amategeko tugenderaho. Ayo mategeko rero, icya mbere ni ukuba ufite mu mutwe kandi nyine udasuzugura abarimu. Rero niba mudasuzugura, ndumva nta kindi nabafasha nkabereka ishuri, hanyuma nyine mukazazana ababyeyi banyu mukiga, sibyo? Reka mbahamagarire mwarimu rero nyine mumusange mu ishuri abakire. Yego teacher, uri mu ishuri se? Hey, kanze nkuzanira abana nyine baje gutangira. Sawa? Ese bisanzwe urafasha warakoze nako? Teacher rero, nk'uko nabikubwiye, aba nibo banyeshuri nakubwiraga, mwabahereza ibyicaro bakicara bagakurikirana amasomo yabo. Murakoze. Mwazanye ibikoresho byose bisabwa? Yego, turabifite. Muratandukanye, bicara biganira, nta kibazo. None se Debo, ko nabonye isoko uri kurira, wari wabaye iki? Sone, ni byinshi nakubwira tu, ndumva muri njye ntameze neza. Yo, ni ibijyanye na Wilson? Sone, Wilson yarambabaje, yarambabaje cyane tu. Nese ko hari amakuru atari meza ari kumva kuri Wilson, nawe waba uyazi? Ntaho ntabura kuyamenya. Urabizi ko twakundanaga kandi akanyizeza ibitangaza akankunda. Cyarangiye ambwiye ngo tube turekeye, kandi byarambabaje tu. Gusa nyine nanjye mfite amakuru ko ngo hari uwundi mukobwa ngo waje mu kigo mushyashya, ngo ubu niwe bari kudiringa nyine tu. Nyine ubwo ni ya marari y'abahungu. Yawe, wasanga nawe azamugenza nk'uko yakugenje disi. Ntari ntagenda, cyokora nadahomba azunguka. Hanyuma Wilson, nabonye turi mu ishuri ufite ikibazo kandi kitoroshye, byagenze gute? Teacher, ni impamvu zanjye bwite ndumva. Hagati aho ngaho ntabwo bakaba bari kubimbaza none aha ngaha. Ese ntabwo mwabanza ukabaza Debora, njye nkaba ndi kubitekereza ko ari gusubiza? Ni ikibazo cyawe na Debora se? Oya, ntabwo ari ikibazo cyanjye na Debora, keretse we wenda agifite kuri njyewe, ariko njyewe ndumva nta kibazo dufitanye. Okay, noneho rero uko atari impamvu zawe na Debora, waba wicaye hariya. Debora, umeze ute? Umeze neza. Ko mbona ushavuye cyane, byagenze bite? Kumva ndaharamutse izuba ryinjira. Aho umuntu arakizwa n'iki? Mwaramutse. Se noneho Vesiti ko mutinda kunyikiriza ni amahorora? Ntabwo numvaga ko ari njye bwibanze kuri telefone waramutse. Nizere ko mumeze neza. Tumeze neza. Izi nzuzi kazanika ndeko kazaryama amadegede yo mu kwa 9. Niko bimeze ariko umunaniro noneho byutse akazuba. Kambe nicaye ahangaha naho ubundi rwose hatari. Nanjye kangira akantu ndaba mu nzu ndaje tuganire ku byantabire mu gacyamo ariko. Tuganire. Uriya tugabane wa mukecuru yaduhaye. Wa mukecuru wepfa mu gacyamo. Hagura ibijumba n'ibyari byerara. Bebo! Karam! Bebo! Karam! Enda hano mwereka akantu ufasha mwana wa. Kudatenga reba ko Imana yansubiza ibintu byose natayemo inzoga uko bimeze ngomba kujya nsenga. Okay, teacher. Ndakumva. Wilson yari inshuti yanjye hafi. None size yambwiye ngo aranyanze kandi namukundaga cyane pe, sinzi icyo nanjye nakora. Debora mukobwa wanjye, Wilson niba yagukunda akaba yakubwiye ngo ntabwo akigukunda, ibyo ntabwo byaguhangayikisha kugeza aho urakara ukareka n'amasomo yawe, sibyo? Urabizi uracyari mutoya, wowe ukurikirana amasomo yawe, ejo hazaza hazabe heza, ntiwongere gushavura, uzabona byinshi biruta ibyo ngibyo wari witeze kuri Wilson, sibyo? Debora niba hari ikibazo ufite genda ubwire Wilson muzane hano. Aha Wilson, ndabona noneho wambwira ikibazo cyawe tukayishakira igisubizo. Okay, teacher, reka nkubwize ukuri sibyo? Yego. Kuba wenda ntarimeze neza, hari igihe hari ibyo umuntu aba yumvishe cyangwa yabonye cyangwa se arimo aratekereza bituma umuntu atamera neza. Ndakeka rero wenda ni ibyo muganira na Debora ntabwo mbizi, gusa wenda naho hari harimo akabazo kuri njye nawe, kuko umva twari inshuti ariko natekereje nsanga kuba inshuti njye nawe tumarana umwanya munini sinkurikirana amasomo yanjye, ugasanga rimwe na rimwe araje arambwiye simeze neza, tukagenda nkajya kumuganiriza igihe nakabaye ndi gukurikirana amasomo yanjye, ugasanga nyifashe ndi kumwe nawe. Rero ikintu cyaba cyiza njyewe namubwiye njyewe guhera uyu munsi ntabwo numva iri kumwe nawe, reka mbanze nikurikiranira amasomo, hanyuma nimara gukura ibintu by'urukundo wenda naba gihari tuzongera tubiganireho, ariko size ntabwo niteguye pe. Wilson nawe Debora, urukundo ntabwo rusaza kandi nta gihe kigenwe cyo gukunda, muracyari batoya, mufate amakayi mwige, ejo hazaza hanyu hazaba heza, ibyo gukundana muzamubijyamo, sibyo? Debora, ntukomeze guta umwanya utekereza kuri ibyo ngibyo byahise, ahubwo mufate umwanya musubire amakayi yanyu mwige. Rega buriya n'ijambo ry'umuntu mukuru tuba tubikeneye, sibyo? Wenda kuba umumfashije wenda byamuhura akakiha no gutuza mu mutwe akagenda kugira amasomo, kuko ejo bundi abaye wa nyuma wenda ugasanga njye namusize mu ntera, nabyo ntabwo byanshimisha. Ahubwo icyo ikintu namugira inama nawe nagenda gukina amasomo, nanjye ngende nkurikira amasomo yanjye, ubwo nyine wenda Imana nibishaka njye nawe tuzongera duhure dukundane, wenda ntawamenya, ariko yihangane pe, ntabwo mwanze kuko wenda ntamushaka, ariko ntukagiye kubera kubw'amasomo, mwihangane rero. Naho ubundi se Kamana rwose ibintu byo gusenga rwose. Mbega mama waramutse. Kutuzindukiye se ni amahoro? Erega ntibyari bisanzwe ma. Muri iki gitondo noneho cyane rwose uyu muvandimwe Alphonse nari mukumbuye cyane. Mbese Vesiti nta kintu kiri mu kibindi ngo tuzimanire Kamana ra? Ah, ubwo karibwo nari mvuye kurebara. Agashera kahiye neza, mbega amaho wari ubizi? Muzanire pe. Wari uzi ko ubu ngubu Rufonsi nta kinywa inzoga, ubu asigaye agura udusaka tugashigisha agashera. Nakore hano. Ahubwo nawe reka murangire mugacyamuhara hepfo. Ese Alfo, ya sambu nasize ugiye kugurisha warayitanze? Oya, ntabwo nabikora. Inzoga zari zimazeho amasambu rwose, ubutaka neza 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 nari nepfuye mazeho. Ariko ahubwo aho kugurisha ngiye kugura byo ndangira. Aho yakora hano rwose ko hari isuri, Imana ishimwe. Oya, niko bimeze rwose. Ugomba kuba umuntu w'umugabo. Sawa, reka tujye mu nzu tujye kunywa agashira. Abaha, muraho? Meze bite, Debora? Meze neza. Uzi ko ejo nagushaka.